umubyeyi Rosalie Gicanda niwe mwamikazi wa nyuma w'u Rwanda kubera ko yari umufasha w'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Uyu mubyeyi Rosalie Gicanda agarukwaho nka nyina wabo wa nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, umugabo w'igihangange ufite ibigwi n'amateka ntagereranywa ku isi yose, wayoboye urugamba rwo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi akongera kure mu Rwanda bundi bushya. Umuhanzikazi Cecile Kayirebwa yasingije uyu mubyeyi mu bihozo by'igitangaza maze ataka byuzuye Rosalie Gicanda rugori rwera rwa Nkubito y'Imanzi. Mu ndirimbo yise Inyange muhora keye yamwise biganza bigaba Mariza, inyamibwa ngendo kizihiza buranga wakuranye ituze n'ubwiza amwita gitego mu babyeyi icyunga miryango inyange muhora keye w'abana baganaga. Uyu mubyeyi wagwaga neza nkuko bivugwa na benshi mu babanye nawe yishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 yicirwa mu mujyi wa Butare aho yari yaraciriwe na leta ya Kayibanda nyuma yo kumwirukana mu Rukari. Amafoto make ahari kandi yihariye y'uyu mwamikazi Rosalie Gicanda akunda kwifashishwa na benshi by'umwihariko abahanzi bashaka kugaragaza ikimenyetso cy'ubwiza budasanzwe bw'abanyarwandakazi. Ni inkuru nyinshi zigaruka ku mwamikazi Rosalie Gicanda ku buryo izina ry'uyu mubyeyi ari rimwe mu yazwi n'abanyarwanda benshi, ariko nanone ntabwo ari benshi bazi neza uwo ari we. Ngingingo tujye kuganiraho uyu munsi. Ubuzima bwihariye bwaranze uyu mubyeyi Rosalie Gicanda, umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda kugeza yishwe mu mwaka w'1994 muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Tubahaye ikaze. Umubyeyi Rosalie Gicanda yabaye umwamikazi w'u Rwanda ku itariki ya 13 y'ukwa mbere mu 1942 ubwo yashakanaga n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa wabatijwe Charles Léon Pierre. Yari afite imyaka 14 y'amavuko ubwo yashyingirwaga. Umwami Rudahigwa yarushaga imyaka 17 Rosalie Gicanda kubera ko yari yaravutse mu mwaka w'1911, mu gihe Rosalie Gicanda we yari yaravutse mu 1928. Rosalie Gicanda yabanye n'umwami Rudahigwa imyaka 17 yose i Nyanza mu Rukari kugeza Nkubito y'Imanzi atanze ku itariki ya 25 y'ukwa 7 mu 1959 aguye i Bujumbura mu Burundi. Rosalie Gicanda nk'umwamikazi ngo yari umuntu utuje utavuga menshi rwose nk'uko byagarutsweho na John Guiterre, umwanditsi w'umunyamerika wasuye umwami Rudahigwa n'umwamikazi Rosalie Gicanda mu 1953 ubwo yarimo yandika igitabo yise Inside Africa cyasohotse mu 1955. Muri iki gitabo John Guiterre uretse kuvuga ko Gicanda yari umuntu utuje yanavuze ko yavugaga igifaransa neza ariko ntabwo yari yaragenze henshi. Abamenye umwamikazi Gicanda kandi bavuga ko yakuze arangwa n'ikinyabupfura ari nabyo byatumye abengukwa n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Umwami Rudahigwa amaze gutanga u Rwanda rwari rukiri ku butegetsi bw'abakoloni b'Ababiligi ruhindura isura ruhinduka igihugu cy'akavuyo umutekano muke n'ubwicanyi. Kubera ko nyuma y'amezi abiri gusa Nkubito y'Imanzi atanze mu kwezi kwa 9 mu 1959 amashyaka yavutse ku bwinshi maze Parme Hutika vuka Inari na Radere bibuko azasanga Prosomayo yari yaratangaje ko ibaye ishyaka mu kwa kabiri mu 1959. Uretse aya mashyaka ane manini havutse n'andi 17 mato. Icyo gihe ingengabitekerezo ya Jenoside yigishwaga na Joseph Habyarimana Gitera ndetse na Gregoire Kayibanda nayo yakomeje gukura birangira mu kwa 11 mu 1959 hatangijwe ibikorwa byo kwica, gutwikira no gusenyera Abatutsi byiyongeraho no kubamenesha bituma bwa mbere mu mateka y'u Rwanda abanyarwanda bahunga igihugu bahunga bene wabo. Ibyo byose byabaga umwamikazi Rosalie Gicanda abireba kubera ko yari agituye i Nyanza mu Rukari ibwami. Mu 1960 Ububiligi biciye muri Colonel Guy Logiste wari rezida wihariye w'u Rwanda bwavanyeho ubwami mu Rwanda bwirukana umwami wari ku ngoma Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Ubutegetsi buvanwa mu maboko y'ubwami bushyirwa mu maboko ya Parme Hutu kuva mu kwa gatandatu mu 1960 kugera rubonye ubwigenge mu 1962 ndetse na nyuma yaho Parme Hutu iza gukomezanya ubutegetsi mu buryo budasubirwaho. Mu kwa 10 mu 1961 nibwo Gregoire Kayibanda yagizwe perezida w'u Rwanda ndetse muri uwo mwaka w'1961 nibwo perezida Kayibanda yirukanye umwamikazi Rosalie Gicanda mu Rukari. Ibi byari mu mushinga ukomeye cyane w'ishyaka rya Parme Hutu wo gusenya ikimenyetso cyose kiranga ku Rwanda rwategetswe n'ubwami. Kubera ko muri politike z'urwango za Parme Hutu ngo u Rwanda rwari ruvuye mu buhake bw'abami b'Abatutsi bari barakandamije Abahutu
muri iyo ngenga bitekereza ikomeye ikibazo cyatejwe n'abakoloni cyari cyegetswe ku batutsi. Ubwo rero gusenya ingoma ya cyami byari intego ya Kayibanda. Ni no muri uwo murongo yirukanye mahoza ari gicanda asiburukari ndetse n'izina Nyanza akora ibishoboka byose rirasibangana. Mu 1960 hari hoteli itwari yitwaga Nyanza, ariko nyuma mu mpinduka zakozwe hagashyirwaho za perefegitura, nta perefegitura ya Nyanza yabayeho, ahubwo igice cyahoze ari Nyanza cyashyizwe ku kiswe perefegitura ya Butare. Yewe na komine ntabwo yahawe izina rya Nyanza, oya, yiswe komine Nyabisindu, ku buryo Nyanza yasigaye ari izina ry'umujyi uciriritse wo mu Rwanda wo mu 1960. Gusa kubera amateka akomeye uyu mujyi wa Nyanza wari ufite, ntabwo byashobokiye Gregoire Kayibanda kuwusiba burundu, kubera ko hari byinshi byakomeje gutuma uguma mu bitekerezo by'abantu birimo ahiswe kubigega n'ibindi bitandukanye. Umwamikazi Rosalie Gicanda amaze kwirukanwa mu Rukari, ubutegetsi bwa Kayibanda ntabwo bwashizwe, ahubwo mu mwaka w'1964 bwongeye kumwimura bumuvana Nyanza bumujyana Butare. Aha niho yagiye gutura mu nzu yari ihari, ikaba yari yarubatswe mu mwaka w'1940. Iyi nzu nubira cyahari yubatse kwitaba hafi ya stade mpuzamahanga ya Huye. Aha Butare, umwamikazi Rosalie Gicanda yahabayeho mu buzima bworoheje, abana n'umubyeyi we ndetse n'abandi bakobwa bake bamufashaga mu mirimo itandukanye. Rosalie Gicanda wari waravukiye Rwamagana agashakwa n'umwami agatura Nyanza, ubutegetsi bw'u Rwanda bwari bumaze gukora igisa no kumucira mu mujyi wa Butare kandi ari umwamikazi. Gusa mu mutuzo mwinshi no kwicisha bugufi aha yarahatuye, ndetse atangira no gukora imirimo itandukanye nk'abandi baturage bose. Yacuruzaga amata, amata yayacururizaga muri iyo nzu nyine yari yaratujwemo. Uretse ibi kandi, umwamikazi Rosalie Gicanda yari umukristu gatulika ukomeye utarasibaga misa. Ubwabyo niryo zina Rosalie Gicanda niryo yabatijwe mu gihe umwami Rudahigwa yemeraga kubatizwa ku itariki ya 17 y'ukwa 10 mu 1943. Iki gihe umwami Rudahigwa yemeye kubatizwa bitandukanye na se Musinga. Rudahigwa yiswe Charles Léon Pierre, naho Gicanda abatizwa Rosalie, naho Kankazi wari umugabekazi ubwo yari nyina w'umwami Rudahigwa abatizwa Radegonde. Benshi mu bari batuye Butare mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi bazi neza imibereho ya Rosalie Gicanda, ibyo barabihamya, ndetse bamwe n'ubu ngubu baracyagaruka kuri bimwe mu byaranze ubuzima bwe. Umwe mu bantu babaye iruhande rw'umwamikazi Rosalie Gicanda bari banaziranye ni umukecuru w'imyaka 88 witwa Namana Seraphine, uzwi nka Zirakamwa. Avuka mu karere ka Huye, ni naho yashakiye umugabo mu mwaka w'1962. Aganira n'ikinyamakuru igihe.com mu mwaka w'2022, yavuze ko akiri umukobwa yumvaga bavuga umwamikazi Gicanda Rosalie, ariko ataramubona amaso ku maso. Ngo yaje kumubona ubwo yaravanywe mu Rukari aje gutura mu mujyi wa Butare. Ati ubwa mbere duhura nari ngiye kumusura. Nagiye kumusura nk'umuntu wari uje gutura i Butare mu rwego rwo kumwereka ko ahaje gutura hari abantu. Ati nageze yanyakira neza ampa amata turaganira. Ati nyuma ndataha. Nubwo hashize imyaka myinshi, Zirakamwa yibuka ko umwamikazi Gicanda yari umuntu mwiza imbere n'inyuma, yakundaga Imana agakunda n'umugabo we kandi akagira urugwiro. Uyu mukecuru yavuze ko we n'umwamikazi Rosalie Gicanda babanye no mu itsinda ry'abanyamasengesho. Ati twasengeraga hamwe kubera ko twabanaga mu itsinda ryitwa Umushumba Mwiza. Ati twavanaga i Butare tukajyana mu nama y'iryo tsinda i Kigali, hari umupadiri wari ufite imodoka akadutwara tukajyana. Usibye iryo tsinda babanagamo, umwamikazi Rosalie Gicanda yakundaga kujya gusengera muri Chapelle mu rugo rwa Musenyeri ruri kwitaba hafi yaho yari atuye. Zirakamwa avuga ko umwamikazi Rosalie Gicanda ab'i Butare yabanaga na nyina n'abandi bakobwa bamufashaga imirimo yo mu rugo, akaba yarabagaho mu buzima buciriritse kubera ko yacuruzaga amata. Ati yajyaga gusenga yavayo akaza agacuruza amata. Ati hari abantu bayamugemuriraga bakayazana mu majerekani kubera ko ibicuba byari bitaraza. Ati barayazanaga akayateka akayavuza akayacururiza aho yaracumbitse. Mukecuru Zirakamwa yibuka ko inzu umwamikazi Rosalie Gicanda yabagamo yari ifite uruzitiro rw'ibiti. Ati twajyagayo tugasuhuza bakaduha ikaze. Ati yari umubyeyi mwiza ukunda kwambara imikenyero akatuganiriza akatwakira. Undi wagarutse ku mwamikazi Rosalie Gicanda ni Padiri Martin Mudenderi. Uyu uretse kuba muzi neza yakundaga kuba hafi ye. Ubwo yatangaga ubuhamya mu 2018 yavuze ko icyo amuziho ari uko yagiraga ubupfura, agakunda gusenga, kwicisha bugufi
no gufasha abakene. Ati yari mwiza imbere n'inyuma, yakundaga gusenga kandi yakundaga kuririmba indirimbo yitwa Nzasingiza Imana. Ati yari umuntu wicisha bugufi agafasha abakene n'abatishoboye. Yavuze ko Gicanda yakundaga u Rwanda cyane ku buryo biri no mu byatumye yanga kuruhunga ubwo Abatutsi bameneshwaga mu 1959 abandi bakicwa. Uyu mukecuru witwa Namana Seraphine bakunda kwitazira kamwe navuzeho, uzi neza umwamikazi wa Zari Gicanda, nawe ni umuntu w'amateka menshi kandi yihariye. Uyu mubyeyi wavutse mu 1935 niwe wari ku bitaro by'i Kabgayi kuwa gatatu ku itariki ya 23 y'ukwezi kwa 10 mu 1957 ubwo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yavukaga. Uyu mubyeyi Namana Seraphine niwe wari muganga cyangwa se umuforomo w'ibanze wafashije umubyeyi wa Perezida Kagame kumugeza ku isi. Iyo agaruka kuri Perezida Kagame uyu munsi mu ijambo rimwe aragira ati nabyaje intwari. Nkivuga kuri Perezida Kagame, reka tumugarukeho byihariye kubera ko nawe ubwe afitanye amateka y'umwihariko n'umwamikazi Rosalie Gicanda. Kuko Rosalie Gicanda na nyakubahwa Perezida wa Repubulika bafite aho bahuriye bya hafi mu maraso, kubera ko umwamikazi Rosalie Gicanda yari afitanye isano n'umubyeyi wa Perezida Kagame. Ibi nibyo kubera ko Rosalie Gicanda n'umubyeyi wa Perezida Kagame Asteria Rutagambwa n'abavandimwe kubera ko base baravukanaga. Ndetse ku rundi ruhande yari umugore w'umwami Rudahigwa. Uyu Rudahigwa nawe akaba yari afite isano ya hafi na Perezida Kagame. Kandi mu buryo bwihariye Perezida Kagame agaruka kuri Rosalie Gicanda mu bihe bitandukanye, yamuvuzeho nk'umuntu akesha kuba n'uyu munsi akiriho. Ndetse uyu mubyeyi Perezida Kagame yamugarutseho mu bitabo nasomye bivuga ku buzima bwihariye bwa nyakubahwa wa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, birimo ikitwa A Thousand Hills, Rwanda's Rebirth and the Man Who Dreamed It, cyanditswe n'umwe mu banditsi bakomeye Stephen Kinzer. Hari n'ikindi kitwa Kagame Conversations with the President of Rwanda, cyanditswe na François Soudan, usanzwe ari umwanditsi mukuru w'ikinyamakuru cya Jeune Afrique. Muri ibi bitabo byombi Perezida Kagame yagarutse ku buzima bwe kuva akiri umwana muto, aho yanagarutse kuri bimwe mu bihe by'amateka akomeye yagiranye n'umwamikazi wa Zari Gicanda. Bimwe mu byo yagarutseho ni uburyo umwamikazi wa Zari Gicanda yarokoye ubuzima bwa Perezida Kagame, abavandimwe be na mama wabo, ni mu bwicanyi bwibasiye Abatutsi mu mwaka wa 1959. Perezida Kagame aganira na François Soudan nibwo yasobanuye neza iby'isano ye na Rosalie Gicanda. Icyo gihe Perezida Kagame yaragize ati mama yari umuvandimwe w'umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda wishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi kubera ko base baravukanaga. Kandi muri ibi bitabo byombi Perezida Kagame yagarutse ku bwicanyi bwo mu mwaka wa 1959 bwafashe intera kuva ku itariki ya 3 y'ukwezi kwa 11 mu 1959 ubwo Abatutsi batangiraga gutwikirwa, umuryango we ugatabarwa n'umwamikazi. Icyo gihe ise Bwana Rutagambwa Deogratias we yari yarahunze mbere, asiga abana batandatu barimo na Perezida Kagame wari muhererezi bari kumwe na mama wabo. Icyo gihe mu bwicanyi bukomeye Rosalie Gicanda yoherereje imodoka ihungisha umuryango wa Perezida Kagame wari ugeramiwe n'abicanyi bo ku musozi wa Tambwe bashaka kubavutsa ubuzima. Mu gihe uyu muryango utari ufite icyo wakora kugira ngo urokore ubuzima bwawo, nibwo haje umushoferi waje atwaye imodoka ashyikiriza umubyeyi wa Perezida Kagame ibaruwa yavugaga ko atumwe n'umwamikazi Rosalie Gicanda wari utuye Nyanza mu Rukari icyo gihe. Muri iyo baruwa umwamikazi yamenyesheje uwo mubyeyi ko umushoferi ari uwo kubahungisha muri ibyo bihe by'amakuba. Icyo gihe umuryango wa Perezida Kagame n'abantu bari baturanye nawo binjiye muri iyo modoka mu gihe igihiriri cy'ababahigaga cyaturukaga ku wundi musozi kigahita kirara mu byo bari batunze. Mu rugendo rw'iminota 45 uvuye aho bari batuye basanze umwamikazi Rosalie Gicanda i Nyanza mbere y'uko berekeza mu Mutara, ari naho bavuye bahungira muri Uganda mu gace kitwa Kamwezi bahava berekezwa ahitwa Toro. Iki gikorwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame nta na rimwe areka kukivugaho iyo agaruka ku mwamikazi Rosalie Gicanda, umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda. Kandi umubano wa Perezida Kagame n'umwamikazi Rosalie Gicanda ntabwo wacitse ngo uhere nubwo batabaga mu gihugu kimwe, kubera ko nubwo yagize uruhare mu gutuma abaho akiri umwana. Perezida Kagame amaze gukura yagarutse mu Rwanda mu gihe yari mu kigero cy'imyaka 20 mu ngendo eshatu yakoreye mu Rwanda, rumwe mu 1977 n'urundi mu 1978 ndetse n'urwa nyuma rwo mu 1979. Nk'uko yabibwiye ibinyamakuru bya Radio TV 10 ndetse na Royal FM mu kiganiro yagiranye nabyo ku itariki ya 2 y'ukwakane mu 2024, ngo aje muri izi ngendo nanone yajyaga gusura umwamikazi Rosalie Gicanda wongeye kumubona yarabaye umusore.
muri ibyo bihe nibwo hafashwe ifoto y'ikimenya bose yabombi bicaranye Perezida Kagame n'umwamikazi Rosalie Gicanda amateka y'umubano wabo hari hari umwamikazi Rosalie Gicanda n'umwe mu bafitanye isano ya hafi na Perezida Kagame bishwe muri genocide yakorewe abatutsi utibagiwe na Florence mubyara we wakoraga mu ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe iterambere UNDP mu gihe cy'imyaka irenga 15 yamugarutse ubwo yatangizaga ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 30 genocide yakorewe abatutsi Rosalie Gicanda rero ihuye yahabaye mu buzima bw'itotezwa n'ikandamizwa nk'ibyakorewe abatutsi bose kuva mu mwaka w'1959 kubera ko ubwabyo ubuzima yabayemo ntabwo bwari bumukwiye nk'umwamikazi ahi Butare yahabaye imyaka irenga 30 kugeza mu mwaka w'1994 ubwo yicwaga muri genocide yakorewe abatutsi Rosalie Gicanda ari mu batutsi bishwe imbere y'abandi mu mujyi wa Butare ku itariki ya 24 mu 1994 ubundi muri perefegitura ya Butare bitandukanye n'izindi perefegitura mu gihugu ko ntabwo umugambi wa genocide wo gutsemba abatutsi wahise ushyirwa mu bikorwa kubera ko perefe wayoboraga iyi perefegitura Bwana Habyarimana Jean Baptiste yari umututsi yanze ko genocide ishyirwa mu bikorwa ndetse mu minsi ya mbere biranakunda ibi byabayeho kugera ku itariki ya 17 y'ukwa 4 mu 1994 ubwo yatabwaga muri yombi afungwa ku mabwiriza ya Perezida Theodore Sindikubwabo wari wagiye Butare mu rugendo rwo gukangurira abanyabutare gukora genocide ka perefegitura yavukagamo kuri iyo tariki perefe Jean Baptiste Habyarimana amaze gufatwa umwamikazi Rosalie Gicanda yatangiye guterwa ubwoba n'uko nawe yakwicwa ndetse yatangiye gutekereza icyo yakora kimwe mu byagarutsweho na raporo ya Human Rights Watch yasohotse mu 1999 yavuze ko umwamikazi Gicanda wari ufite imyaka 66 mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi yasabye Joseph Kanyabashi wari burugumestre wa komine Ngoma muri perefegitura ya Butare kumurinda ariko ndarabyanga nyuma yo kubyanga birumvikana ko nta burinzi umwamikazi Gicanda yari asigaranye umwamikazi yaratereranywe atereranywa na leta yagombaga kumurinda nk'ibindi bihumbi by'abatutsi b'imihanda yose y'u Rwanda ibi rero nibyo byatumye ku itariki ya 24 mu 1994 ahagana saa 5 z'amanywa abasirikare bayobowe na Lieutenant Pierre Bizimana binjira mu rugo rw'umwamikazi Gicanda baramufata we n'abandi bakobwa batandatu babanaga nawe bamufasha imirimo barabatwara bajya kubikira inyuma y'ingoro ndangamurage y'u Rwanda ibi byakozwe ku mabwiriza yari yatanzwe na Capitaine Ildefonse Nizeyimana wari umuyobozi ushinzwe ubutasi mu ishuri rya gisirikare ESO uyu nyuma yaje gufatirwa i Kampala muri Uganda mu mwaka w'1999 maze ajyanwa mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda ahamywa ibyaha bya genocide byo gutsemba abatutsi birimo n'urupfu rw'umwamikazi Rosalie Gicanda akatirwa gufunga imyaka 35 muri gereza muri urwo rugo hasigaye mama wa Gicanda wari ufite imyaka 80 n'undi mukobwa wo kumwitaho ku gicamunsi aba basirikare bagarutse muri urwo rugo baje gusahura hashize iminsi ibiri baragaruka bica n'uwo mubyeyi kwica umwamikazi Rosalie Gicanda byabaye ubutumwa bukomeye ku bari mu mugambi wo gutsemba abatutsi kubera ko ubwo kumwica byari bisobanuye ko nta mututsi ugomba kurokoka niyo yaba ari umwamikazi Rosalie Gicanda ko nawe agomba kwicwa Padiri Martin Mudendere agaruka kuri Gicanda mu mwaka w'2018 yavuze ko mu byo yabwiwe n'umwana w'umukobwa waje kurokoka ubwo Gicanda n'abandi bagore b'inshuti ze bicwaga ngo yamubwiye ko mbere y'uko bicwa Gicanda n'abandi bagore babanje kuvuga isengesho bishyira mu maboko y'Imana nuko umwamikazi wa nyuma y'u Rwanda aricwa yicanwa n'abandi batutsi bazize uko bavutse ubu umwamikazi Gicanda aruhukiye mwima ya Nyanza ahatabarijwe umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa na Kigeli wa gatanu Ndahindurwa nyuma ya genocide yakorewe abatutsi inzu y'umwamikazi Rosalie Gicanda ntawongeye kuyituramo kugeza mu 2010 ubwo hazaga igitekerezo cyo kuyihindura inzu ndangamurage nk'iyatuyemo umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda iki gitekerezo cyashyizwe mu bikorwa mu mwaka w'2021 ubwo inyubako yahindurwaga inzu ndangamurage inashyikirizwa ikigo cy'ingoro z'igihugu z'umurage w'u Rwanda umwamikazi Rosalie Gicanda n'abandi batutsi bose bishwe muri genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 bishwe mu buryo bw'icarubozo rikomeye n'umubabaro ntagereranywa bishwe nabi ndetse bapfana agahinda gakomeye bapfa nta kirengera bafite kubera ko leta yakabarinze niyo yabamaze abaturanyi babo babanye bakamiye nibo babishe abatutsi bapfanye intimba ikomeye aba bose uko bari mu ngeri zabo zose baziyuka igihe cyose nk'inzira karengane zishwe zizira uko zavutse bateshejwe agaciro mu buryo bushoboka bwose barashinyagurirwa bikomeye ariko uyu munsi tubagarutseho
mu kubasubiza agaciro bambuwe nk'abantu kandi amateka atazigera yibagirwa, kuko na jenoside yakorewe abatutsi izaguma mu mateka y'isi nk'ikintu kibi cyabaye ku nyoko muntu. Ariko nanone ababishe amateka n'abazabibuka nk'ibigwari, nabo amazina yabo azakomeza agaruka nk'uko tubikoze uyu munsi. Tugarutse ku mwamikazi Rosalie Gicanda, umuhungu muto yafashije kubaho mu myaka ya za 60 Paul Kagame, niwe wahindutse umujenerali w'igitangaza ajya imbere y'inkotanyi babohora u Rwanda. Nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi barongera bararwubaka baruha ikuzo. None dore aho tugeze. Mbashimiye ko mwabanye natwe. Iki kiganiro cyanditswe na Bizimana Christian. Naho utaha.